nizo nyamaswa nini kugeza ubu mu mateka y'isi, aho nibura ishobora kugira uburebure bwa metero 30 na toni 200 z'uburemere. N'ubwoko bw'amafi bita WHALES yikubita mu nyanja ukagira ngo habaye umuhengeri. Ese wari uziko izi zigira ibifu twagereranya n'ibyumba 13? Ibi se umumaro wabyo n'uwuhe? Uyu munsi reka tuganire ku buzima. Turagaruka cyane ku mibereho y'amafi rutura yibera mu nyanja azwi nka WHALES. Nk'ubu benshi bashobora gutekereza ko dinosaur arizo nyamaswa nini zabayeho. Gusa iyo tuvuye ku butaka aho zabaga tukinjira mu mazi, tuhasanga ibiremwa bitangaje. Amafi yitwa WHALES. Ibi bifi rutura bifite ubushobozi buhambaye bwo guhanahana amakuru no gutumanaho hagati yabyo bikoresheje urusaku rw'induru byoherezanya mu ntera ndende hagati yabyo. Ibi harimo akaruru ko kuvugiriza, kugongera n'ibindi bitandukanye. Ndetse izi nduru ziba zirimo amakuru y'ibanga hererekanywa. Ishobora kwambuka ibihumbi by'ibirometero munsi y'amazi. Ifi imwe ikamenyesha izindi amakuru y'aho iherereye uko byifashe. Mu gihe abantu n'izindi nyamabere nyinshi zigira igifu kimwe, ibi bifi rutura byo usanga hari n'ibifite ibifu 13, cyane cyane whale zo mu bwoko bwitwa beaked whale. Ibi akenshi usanga biterwa n'uko ziba zifite akazi gakomeye ko gucagagura ibindi binyabuzima byo mu mazi birya, dore ko bitewe n'ubunini bwazo nazo zirya ibinini ko dufi dusanzwe ntaho twazikora. Kugeza ubu izi nyamaswa zibera mu nyanja zizwiho kuramba cyane, aho nibura ubwoko bwazo ubwitwa bowhead whale buza ku mwanya wa mbere nk'inyamaswa ya mbere iramba cyane kurusha izindi mu nyamabere, aho ifi imwe yo muri ubu bwoko ishobora kubaho imyaka 200. Ibi bifi byo mu bwoko bwa whale usanga ari binini cyane ku buryo bishobora kugira uburebure, ubwo ni ukuva ku mutwe wabyo ugera ku murizo bungana na metero 30. Kuyibona mu mazi igenda uba wagira ngo ni inzi igenda mu mazi. Ibi bifi nanone bigira uruhare rukomeye mu gushyiraho iringaniza ry'urusobe rw'ibinyabuzima biba mu mazi. Ibi nuko bigira uruhare mu kurya andi mafi mato, bityo bigatuma umubare w'amafi atororoka ngo abe menshi birenze urugero. Undi mumaro uturuka mu mwanda zituma. Uyu ni ingenzi cyane kuko ufumbira ukanafasha ibimera byo munsi y'amazi gukura, cyane cyane phytoplankton yifatwa nk'inkingi ya mwamba itanga ibyo kurya ku mafi n'ibindi binyabuzima biba mu mazi. Uyu ni umuryango ubarizwamo ibyatsi n'ibimera bitandukanye.